hari ibintu maze imese ndi gutekereza urabona uyu ugumwa kadushirangije 2020 shagwa mbere y'inyatsi yagenze bite hari gihe ndebaga nkibaza se Feruje ko ndi mwiza nsekaga neza tsekaga neza pe hanyuma kandi ngiraga umutima mwiza muri karitsiye hose barabizi ariko ndibaza impamvu umwaka gushobora gushira ugundi gukaza ntarabona umugabo nyine umugabo nkunda nganjane mu mago nk'abandi bose avuga ati Feruje wowe nkwiziritseho ni wowe nanje akaramata ico kintu nico kintu nkeneye mu buzima nkavuga nti rwose nanje Imana irandemeye icyakwishye wakomeje kwibwira kuri mwiza utari mwiza Feru ndoda urahangaye iki ubu se ntago uteka si no kuba mwiza bihuriye iyo sutetse ntago ushyira amakarungu basi n'uguru kwa nako ndi no gutereka maso iyo sura yawe isa n'iyabagabo nta muntu wagukunda se wamukura he frega abagabo nabo bashaka abana basa neza ubu se bona yakunyura nawe umeze gutyo ubugomba nawe kwishyiraho akarungu ugase neza nyine ukagira uruhu rw'abakobwa ahubwo kanze nkwere kuko tubigenza niba ushaka umugabo ngo ukurere umugabo gusa koko ntundi mwiza sha abantu bari yemeraga tabo ntari mwiza ni hehe mwiza se mwiza wa hehe urabona ntabwo ubona ukuntu umeze dore izingi zine kanze ngo ushyireho akarungu ubundi niba ushaka umugabo ugende uhinga uraza kumubona ntabwo ubona abakobwa beza iyo bari se warangiza ukicara ukitaka ngo ndi mwiza umutima se ninde ureba umutima w'umuntu ariko se ajya muguma muri ibyo nge byose niza kuri kuza neza se mwiza wahehe ibyo ni ibiki dora kangaka nagaputre akayi ni borose nzane nakembe nkwepiye ndi kujya nyine ngo ushyire akaba yego mana yanje ukore uramenye abantu bine urabazi ntabwo nshaka kuzaje abantu bose nabazaguha umugabo guma urabizi ko iyo mona nyuzeho guma muri ibyo yigeze ukuntu usanga baravuga ngo ni indaya nkore ingo zanje zose nzimare baje baranerera ka kanze kanze ngushyire hakapodere ntaje bitsije katubire buretse gato none se ntubinsiga nibura ndamubona uramu nase urabona ngiye hari ikibazo mfite abagabo bakunda abantu basa neza ntabyo oda nubinsiga ukanansi ugashiraho na bya bindi bitukura oya ndagushiraho ibindi narangiza ngarugira gusa simba ugende ujye ubarembuza uzajya umera gutyo wasame ugende ngo ndebere bahangaho ugiye kongira ikintu kimeze gutyo kariyo mpamvu wari warahebye burundu se koko ndabirigumbaga utari warabimbwiye kera ubu nico nziraga ego komana nta makuru ubwo ufite ndodare katwumvikana ibintu uri kunsiga ninja yo simubone oyo uramubona uburaje umeka no kuminwa kuminwa sine siminwa yasigara ni byose ariko agatiro oya kanze ngukore nje wankorere kintu kiratuma nyine mbarembuza niba koko umuntu yise ndabyizeye rwose birarya shaburya mugiraga business ngo ndagiraga ngo umuntu nyine aragenda gatereka amazo abakiriya nako abasore bakaza ariko rwose byose bikoraho nyine nayo amazo kayatereka ariko nasa neza ese wakora akantu kamwayize ukajya hari ukasama ngabaka namakuru n'ubwo none n'iminwa tushireho se twayireka ndayanje ndagenda mfasheho ugenda ufasheho none si cyafashe si okay teka shafero ubundi se kucyara waratinze kubimbwira ko ubona abandi baba bicaye basa neza bati wewe ukajya hariya ngungura ategereje wamukura he ubungubu wabona umbwiye ngo n'imisatsi nshiremo amabara nkaga imikororombe umva ntawe ukubwiye ngo ugende umwiteretere iyo usa neza ubundi uba uri kubarembuza abariza si byo akaza kigura nje ariko nanamubonye nizeye ko ari mwe ndizeye ko yangunze nje nanamubwira ariko nyine yagukunze ze kugukunda biva he shaho wari waranakerewe rwose Feruje yabonwa okay mama yanga ireba ireba ubundi ureba icyo wari warabuze ngo ngutere intambwe waa urabona ukuntu usa
yabayeho. Bimeze bite? Feruje! Urabona bimeze bite? Ubu nikagenda nyine. Ushaka uturinete watwambara wa. Ugomba kugenda nkagira gutya. Cyane ni ibyo ngiye. Bitwa Feruje ndashaka umukunzi. Ushaka wagira gutya cyangwa ukatwambara kuri ibyo ushaka. Turebe ukuntu wambaye n'imyenda kumeze. Wumva gira. Aka gashyiremo imbere tebeze. Ntebeze se? Imitebezo sinayijemo umwuka byarana. Wumva buri kimwe cyose nakiguteguriye. None se ndi bugende mpenetse ni ndeba. Wumva iyo nkweto rero ituma umuntu agenda neza. Umuntu ibanga si ni ugende gutyo usigiye warebeye za misi Rwanda yewe kwa misi bagenda dore na telefone rero ubundi ugende ushaka umugabo wivugishe nakongeza mubizi se ugenda nyine wiganirishwa ko hi sweetie aha ni ngaho agenda rero ukora uhagara uzumuza ntabagabo sha he ntago wamugura siko bimeze se ndodare kankubwire umva nimvira mahuraho gupfunyikiye gupfunyikira umuti nuwo ngo uhahuranke bye amwe gara arafu itisheri yes of course everything is fine yes yeah it's okay okay no I'm not in Nairobi wait uramba magaye cyangwa ndumviranye bite bebe yisaho ameze gute se ndakubajije mwaka musha muhire ariko mwaka musha ameze neza ubwo ico kintu bakwitaga nde se urashaka iki nje nyine nje iwe banyitagarwa kizimya mwoto cha 574 ngaho nduye hano muri canza gwe nje ndaza rero nje kubona umuntu w'umushitsi ari kwinyiraho gucya n'izi style nyumbavu guhamagaye ngo be naguha n'umwaka musha wenda umubesha arembuke da aha ubwo rero niba nzifuye ukabubyemera ko kukabubyemereye rwose rwa kizimya mwoto 400 biravuga ngo uriteguye kwitegura nje ubundi ubu ngubu kumba no kuyu ubona ngenda nizi fresheri zose ndi umukobwa uri mu gihe cyo gushaka bivuga ngo rero umusore wese ushatse kunzifura cyangwa gushaka kungerereza afite gahunda mbwira bukwe ni ryari dufata itariki y'umurenge kubukwe ndaramenya n'izina ryawe ngo ubukwe ko mutekuje murashuru haguza gutya nyine kuba ufite fresheri no kuba uri ku mico ntabivuga guhita dufata icyemezo cy'ubukwe ariko se nawe kweri none niba nta gahunda ufite kuko usifura abantu bose ubonye none se ufite gahunda nje ndayifite gahunda ndayifite gahunda cyiteguye ubu ngubu ico nkeneye kanze ngo yicire na kano kanduwe uhenda urukumva unankoze ubwo bivuga ngo niryo nisezerano ariko nisa na tayizinze nje se kuba nisa na tayizinze kugukora aho mvari cacha irimo ya cyaho kirimo da turi muri 2020 ye nta ni nicyo niko kuri 2021 cyo ko zurareba gadis ariko mana ndubonaga amasoko ari nkaga inyana ngage burasirazo ndakaye ndubonda ko umusatsi umuntu aba yaguconze none si ngo bimeze gute uri kubona ha buriki mbwira nyine ahubwo se ufite iki ngo tugihereho okay ikimenyetso ndakindi nuko nsivuye vuga ngo uriteguye njani wawe hanyuma turushinge ubuzima bukomeze umwaka ntago ndagwinjira none si nawe witeguye kurushinga Urugogo wigize gucyo asize n'iminwa fresheri ngizi ngo witeguye kurushinga. Iki nico kimenyetso ndakubwiye ngo niba witeguye tugende. None se turahera kuki? Nje mfite icango mu ufite iki? Ngo ufite iki? Cyo kugishanga se cyangwa cyo kose kabuye ariko nawe mbwize ukuri. Ufite icango mu mazina gawe?
Gombi ndare tije. Icangombwa canje niba wumva witeguye kurushinga tugende. Niba ufite icangombwa mfata. Shampata sha. Naje mfite amakawa. Ndayifite naje kada yifite. Burya ntusifura umuntu. Ujubura uri ready. Oya niba ufite icangombwa naje mfite kawa. Reka tugende ibyo bizadutunga.